Imana ntagiza nyuma mu kibazo ugiye guhura nacyo. Imana iza mbere igahagarara mu kibazo ugiye guhura nacyo utari wakigeramo. Tuze kubyumva neza. Urabyumvisha neza? Ubyumva mpere Imana icyubahiro. Imana iza mbere y'ikibazo ugiye guhura nacyo. Yego. Yamara kuza mbere y'ikibazo ugiye guhura nacyo ikagihagararamo. Tuvuge nga mina. Iki kibazo gihagararamo Imana yakibanjemo. Yesu ashimwe. Niyo mpamvu hari igihe bakuroga ntupfe. Niyo mpamvu hari igihe bohereza amahembe ntugire icyuba. Niyo mpamvu ukora impanuka rimwe na rimwe ntupfe. Kubera iki? Imana yahagaze muri cya kibazo uhuye nacyo. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane bakunzi b'umusaraba, ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo. Bakunda gukurikirana Imana ni nziza TV, abakurikirana ibiganiro tunyuzaho. Reka mbabwire ngo Imana ibahe umugisha, abafata umwanya wanyu mukadukurikirana, Imana ibahe umugisha. Reka mbabwire ngo ndabakunda cyane. Reka mbwire umuntu wese wakunze gukurikirana kino ibiganiro tunyuzaho, agakurikirana inyigisho, agakora subscribe. Kandi niba utarayikora rwose ikwiye ntakibitwaye. Ntakitwaye n'ubukanda ukamenya ko ukanzeho. Kandi iyo umuntu yakanze ntago ngira ukanda kuko ukanze nanone warakanze, burya subscribe itongera ikavaho. Rero ndagushimiye wakanze subscribe, watanze comment ibitekerezo, wakoze like na share. Reka mbwire ngo Imana iguhe umugisha. Rero ndabakunda cyane kandi nongere mbabwire ngo ndabakunda cyane. Nkunda ko mukunda kubana nanjye, nkunda ko mukunda kunkurikirana. Nta wundi ni Pastor Diane, umubyeyi ukunda Yesu cyane kandi n'ukuri ndamukunda, nawe arabizi ko mukunda. Rero namwe ndabakunda kuko mukunda gukurikirana inyigisho cyangwa gukurikirana ijambo ry'Imana. Imana ibahe umugisha. Rero uyu munsi nanone nzanye irindi jambo ry'Imana nkuko bisanzwe. Nababwiye ko nta kindi kizakinyuraho uretse kuvugira Imana cyangwa se kumva icy'Imana idushakaho. Ndagira ngo nsenge Imana kugira ngo twinjire mu ijambo ry'Imana. Turari icy'Imana Data n'Umwana n'Umukora kugira ngo bize kubana natwe. Turagushimiye kuri Imana Nyamana, turagushimiye kuri Imana izikurinda, turagushimiye kuba turinze mu byose byatambutse. Izina rye rihabwe icyubahiro. Uwiteka tugiye kuvuga ijambo ryawe ntaba ari twe ahubwo aba ari wowe. Turaritse Mwuka Wera kugira ngo abane natwe kandi tukubere mikoro wowe wirangururire. Tuguhaye ikaze kugira ngo utangirane natwe kandi uze gusozanya natwe. Jambo tuvuga ntaba ari twe ahubwo aba ari wowe. Urakoze kubyumvishije ngaho nuganze kandi utegeke mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye gusoma amagambo tugiye gusanga mu gitabo cya Matayo. Matayo igice cya 11. Duhere ku murongo waho wa mbere. Yesu amaze gutegeka abigishwa be 12 avayo ajya kwigishiriza no kubwiriza abantu mu midugudu yaho. Kabera avuze ngo ariko Yohana yumviye mu nzu y'imbohe ibyo Yesu akora, atuma abigishwa be beko bamubaza bati, mbese ni wowe wa wundi ukwiye kuza cyangwa dutegereze undi? Kandi aravuze ngo Yesu arabasubiza ati, nimugende mubwire Yohana ibyo mwumvise n'ibyo mubonye. 5 aravuze ngo impumyi zirahumuka, ibirema biragenda, ababembe barakira, ibipfamatwi birumva, abapfuye barazurwa, abakene barabwirizwa ubutumwa bwiza. 6 nahakunze cyane, tuza kuhibanda cyane. 6 ravuze ngo kandi hahirwa uwo ibyanjye bitazagwisha. Reka tuvuge ngo amen. Iyi ni inkuru dusanze mu gitabo cya Matayo. Igice cyayo cya 11 guhera ku murongo waho wa mbere. Hatubwiye ukuntu Yohana ari mu nzu y'imbohe. 2 havuze ngo ariko Yohana yumviye mu nzu y'imbohe ibyo Yesu akora, atuma abigishwa be ngo bamubaze ngo mbese ni wowe Mesiya, bati mbese ni wowe cyangwa utegereze undi.
ndagira ngo tuganire aya magambo twumve mbese byari bigenze bite. Iki ni igihe Yohana yarafunze kwa Herode. Yesu ashimwe. Yohana yarafunze ariko agera igihe acika intege kugeza igihe abuze kwizera. Yesu ashimwe. Abantu bakurikiranye inyigisho ya mbere nashyizeho nabwirije ku ijambo bita kwizera. Tuvuge ngo amen. Rero Yohana nawe ageze mu nzu y'imbohe ngo yumve ibyo Yesu ari gukora. Yesu ngo ari kubwiriza ubutumwa bwiza, ngo ari kugenda akora ibitangaza n'imirimo abantu bose bagakira. Bivuze ngo aho yageraga umuntu arwaye yahita agakira, ngo ibipfa amatwi biri kumva, yumva ngo yumvira mu nzu y'imbohe ibyo Yesu ari gukora. Hanyuma atuma kuri Yesu. Yohana atuma kuri Yesu aramubaza ngo mbese yohereza intumwa niko ijambo ryatubwiye. Abwira intumwa arazibwira ngo nimwihute mugere kuri Yesu, mumubaza ngo mbese ni wowe Mesiya cyangwa dutegereza undi? Mbese ni wowe cyangwa turindira undi? Umva igitangaje, uyu Yohana ni wowe wabatije Yesu. Yesu ashimwe cyane. Ndetse ya magambo iyo ukomeje ukayasoma, hari aho Yesu yavuze ngo mu babyawe n'umugore nta wuruta Yohana, ngo ariko umuto mu bwami bw'Imana aramuruta. Umuto mu bwami bw'Imana aramuruta. Yesu ashimwe. Yesu avuga ngo umuto mu bwami bw'Imana aramuruta, nta wundi yavugaga ahubwo yavugaga we. Kuko na Yesu yabyawe n'umugore ariko yaraturutse ku Mana. Bivuze ngo Yesu yavuze aya magambo ari muto kuri Yohana. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma rero Yohana yarageze mu nzu y'imbohe ahuye n'ibigeragezo, ahura n'ibibazo kugeza igihe yibaza ngo mbese ni wowe cyangwa se dutegereza undi? Ngo intumwa zirihuta ngo zisanga Yesu, ngo ziramubaza ngo mbese ni wowe Mesiya cyangwa dutegereza undi? Babaje kumurokora ashobora kugenda muri urugendo kenshi akarugenda amaze ko atazahura n'ibigeragezo. Yesu ashimwe. Ndetse tugira n'abantu bahanura, nanjye ndi umuhanuzi mwihangane, nivuga ku bahanuzi mwihangane, ariko tugira abantu bashobora guhanura. Umuntu agahanura amahoro masa gusa, umuntu akakureba akaguhanurira amahoro masa ariko ntakubwire ko n'imbere yawe hazaza n'ibibi, hazaza n'ibigoye cyangwa ibiruhije. Yesu ashimwe cyane. Ndagira nkubwira ngo ibi bigeragezo bitatinye Yohana ari wo batije Yesu, nawe ntibizagutinya. Ariko umva ijambo Pawulo yavuze. Pawulo yaravuze ngo mparanira gukora ibyiza ingo ibibi bikantanga imbere. Avuga ijambo nkunda cyane, Imana ishimwe. Aravuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga, Imana ishimwe. Yohana nawe rero ngo ageze mu nzu y'imbohe ahari gereza yari imaze kumukanda, birashoboka ko yarahuye n'ibigeragezo, birashoboka ko yarahuye n'ibibazo, Imana ishimwe. Atuma kuri Yesu, haleluya. Atuma kuri Yesu yohereza intumwa, arazibwira ngo nimwihute bagera kuri Yesu. Baramubwira bati mwigisha, nawe ati ndabumva neza, Yohana umubatiza aradutumye ngo mbese ni wowe, ni wowe Mesiya cyangwa dutegereza undi? Ngo Yesu arababwira ngo nimwihute musanga Yohana, mumubwire ibyo muri kubona, mubwira ngo ibipfa amatwi biri kumva, impumyi zirahumuka, abakene bari kubwirizwa ubutumwa, bwiza, abapfuye bari kuzuka. Ageze ku murongo wa gatandatu aramubwira ngo Yohana we, hahirwa uwo ibyanjye bitazagwisha. Uko niko yatumye intumwa. Aramubwira ngo hahirwa uwo ibyanjye bitazagwisha. Aya magambo yakomeje hasi haravuga ngo ubwami bw'Imana buraharanirwa.
Intwarane zibugishwamo impaka ubwami bw'Imana. Intwarane zibugishwamo impaka bivuze ngo kugira ngo ugere mu ijuru cyangwa kugira ngo uragwe ubwami bw'Imana bizagusaba ko hari ibyo ugomba kureka, bizagusaba kugendera mu bantu bamaze kwakira Yesu. Gatatu, bizagusaba gukomera kuko urugendo rujya mu ijuru agoye, ndetse ijambo ryaravuze ngo ubwami bw'Imana inzira ijya mu ijuru ngo ni inzira ifunganye. Haleluya! Ngo ni nk'uko ingamiya yakwindira mu ijisho ry'urushinge. Imana ishimwe, reka tuvuge ngamene. Rero birashoboka ko wakirijwe, wagera mu rugendo utangiye gukizwa bakakubwira ko nta bigeragezo uzahura nabyo. Kandi umva impamvu, impamvu Yesu yeretse Yohana, yari afite ubushobozi bwo kumukuramo akamusohora muri gereza, ariko Yohana yari ashoje urugendo rwe. Imana ntiyakora ikosa rikurekera mu bigeragezo, Imana ibona kuzabigwamo. Kandi uri umukiranutsi w'Imana cyangwa uri umuntu usenga Imana, Yesu ashimwe cyane. Nari mvuze ngo mu bigeragezo uhagazemo, mu bibazo uri kurwana, mu bigeragezo utinzemo, Imana ntiyakora ikosa rikurekeramo. Imana ishimwe, tuze kubyumva cyane. Imana ntiyakora ikosa ritumupfirayo kubwo umugambi mwiza Imana iba igufiteho. Yesu ashimwe cyane. Ndagira ngo ubwire ngo umuntu ahura n'ibigeragezo n'ibibazo, ndetse hari abashobora kuvuga nk'uyu Yohana, bamwe bakavuga ngo bampanura ibinyoma, abandi bakavuga ngo barambeshe. Reka nkumene ibanga nshuti yanjye, ndagira ngo uzamure kwizera. Ushatse kuvuga iki? Ndagira ngo ubwire ngo iby'abantu bahanuye Imana izabisohoza, ngo ndetse n'ibyo bahanuye bayitirira. Shamba rikavuga ngo ni Imana ivubirira ababi n'abeza, bivuze ngo ntago Imana ifite umushinga wo kukubabaza. Hoya, Imana yacu ifite ubugwaneza, ariko nanone yakwemera kuhura n'ibigeragezo kugira ngo irebe urukundo uyikunda. Tugira abantu bavuga ngo dukunda Imana, kandi ni ukuri turabafite. Akakubwira ngo njyewe nkunda Imana, njyewe ndayikunda n'ukuri, akavuga ati n'ukuri njyewe nkunda Imana. Akakubwira ngo n'ukuri njyewe nkunda Imana, Imana ndayikunda cyane, njyewe nkunda Imana, bigitangaje yahura n'ibigeragezo gatoya. Tese murakorora aho? Ataha ati ndabose ashaka ko byanyebeye, ati byaranchanze. Wambwiye Yesu ashimwa, ari kumwe bw'igihe gye. Wamubwira ngo Imana izagutabara, ta gye babihanuriye ko ntabonye ubutabazi. Tugira abantu bacika intege. Yesu ashimwe cyane. Ukamubwira ati nyamara Imana izagutabara, ta nawe ni gutabare ture, kandi akitwa ngo n'umurokore. Ariko umurokore nyamurokore ntakwiye gucika intege, ntakwiye kuva ku Uwiteka. Yesu ashimwe cyane. Tugira abantu bagera mu mwanya nk'uyu Yohana yaragezemo, akaba yakumvisha ko Imana yamubeshye, kandi azi ko yavuganye n'Imana. Kakubwira nshuti yanjye, Imana yagutabara usenga, yanagutabara udasenga, ariko cyane cyane usenga n'akarusho. Ushobora kumbaza ngo se pasiteri ngo umuntu utasenga na Imana yamugira neza? Cyane rwose, cyane. Umuntu udasenga nawe yamugira neza? Jya kwaza kayo urebe. Biravuga ngo Yesu ari kubwiriza ubutumwa bwiza ngo haza uwitwa Zakayo, mukoresha w'ikoro, ngo hageze asanga abantu ni benshi, abura ukuntu areba Yesu. Yari afite amatsiko yo kumenya umwami Yesu, yumvaga bamubwiriza, yumvaga bamuvuga, ariko atarahura nawe. Zakayo agira amatsiko ngo yo kureba Yesu, hanyuma ngo agiye kumureba asanga bamugose ni benshi. Haleluya! Asanga bamugose ni benshi, abura uko amugeraho, ngo abone igiti kiri hafi aho. Aravuga ngo sintaha ntakubonye, kandi naje kukureba. Kakubwira ngo nta muntu wagiye imbere y'Imana ngo ahave amara masa, nta muntu wasenze Imana ngo Imana imukoze isoni. Ahubwo ndagira nkubwira ngo ubwami bw'Imana kubwinjiramo ntago ari imikino. Gukizwa ntago byoroshye,
gukizwa no kwiyemeza, gukizwa no kwiyemeza, gukizwa na mahitamo y'umuntu. Haleluya. Ariko mureke mbabaze, gute umuntu areka kanyanga, umuntu akareka mitsingi, umuntu akabana tujye kanyanga, ubundi kanyanga zo n'ubundi zirabujijwe rwose mu gihugu cyacu. Twebwe mu Rwanda ntabwo byemewe. Kandi tuzireke, reka tuvuge ku nzoga zemewe. Gute umuntu ashobora kureka inzoga, umuntu akareka mitsingi, umuntu akareka n'andi mayoga atandukanye mwihanganye, ntabwo nigize nzinywa, ntabwo nze amayoga akomeye. Hanyuma uyu muntu akareka inzoga, akareka gusambana atari uko bibishye, tuza kubyumvikana neza, akareka gusambana atari uko bibishye, akareka kwiba atari uko bibishye, yarangiza akakira Yesu nk'umwami n'umukiza, Imana ntimugire neza. Ntibibaho. Uyu muntu waratse iki cyaha akakizibukira, Imana nayo iraza ikabana nawe. Yesu ashimwe. Yesu atuma kuri Yohana, yaramubwiye ngo Yohana komera, komera. Aramubwira ngo Yohana nisigucire intege, ibirema biragenda. Imana ishimwe. Aramubwira ngo abapfuye bari kuzuka, kandi abakene bari kubwirizwa iby'ubwami bw'Imana. Yohana humura, Mesaha ubutumwa bwakuzanye ndimo ndabukora. Yohana ni integuza ya Yesu, umwavuze ngo dere hazaza undusha ubushobozi. Biragoye ko nafundura n'imishumi yo ku nkweto ze. Imana ishimwe. Aramubwira ngo Yohana wicika intege, kinifo. Aramubwira ngo wicika intege Yohana, Yohana wicika intege. Aramubwira ngo Yohana, hahirwa uwibyanjye bitazagwisha. Bwana Yesu asifiwe. Aramubwira ngo hahirwa uwibyanjye. Ndagira kubwira ngo uyu muntu wakirirwe, hakereka ibyaha atari uko bibishye, hagakurikira Yesu, akamwimika nk'umwami n'umukiza. Yesu ntazamukoza isoni, Yesu ntazamuhana. Dawidi yavuze ngo iki? Yavuze ngo nari umusore none ndashaje, haravuga ngo sindabona umukiranutsi w'Imana arekwa ngo cyangwa urubyaro rwe rusabirize. Yitegereza Yesaya, haramubwira ngo Yesaya we, abana bawe bazigishwa n'Uwiteka. Imana ishimwe. Pinifo. Hahirwa uwibyanjye bitazagwisha. Imana ishimwe cyane. Haravuga ngo hahirwa uwibyanjye. Udufite abantu bitotombera amasezerano. Yesu ashimwe. Urugendo turi kunyuramo ruragoye, urugendo turi kunyuramo ni urugendo ruhije, ariko ihangane kandi ukomere. Reka mvuge n'abantu bakunda kwitotombera amasezerano. Nkunda kuba mu bamama n'abakobwa, kenshi nibo bashuti banjye benshi ngira. Ariko n'abagabo n'abasore ntimube ko ntabavuze, kuko ntabwo nkunda ndobanuye ku butoni. Abantu bose ndabakunda n'ukuri, cyane cyane abantu bose. Ukirirwe udakirirwe uri inshuti yanjye, ariko ukirirwe neza, terebye nawe urabyumva neza. Haleluya. Ukirirwe neza we, azamura amavuta yanjye. Iyo umuntu ari umurokore, mukaba mugendana mu nzira y'Imana, muganira iby'agakiza k'Imana, mudatenyijwe no kuvuga bagenzi banyu, ahubwo mutenyijwe no kuvuga ijambo ry'Imana, uwo muntu ndamukunda cyane. Undi muntu nkunda cyane, nkunda umuntu utagira ishyari. Umuntu utagira ishyari ngo abazwe n'uko mugenzi we yatabawe. Hari abantu babazwa n'uko mugenzi we yatabawe, yakumva hari icyo Imana yakoreye mugenzi we ati wamureba se, ati ntakigendera hasi, asigaye yirata, kandi ntabwo umuntu aba yirasa. Nigeze kubibwiriza, iyo umuntu atabawe ibintu byose birahinduka, ntimukandenganye. Aya ntumve ko mvuze nabi. Iyo umuntu atabawe, yaba ishakoshi ufite mu ntoki, yaba imyenda wambaye, washyiraho inkweto, ugashyiraho n'inkweto, hari inkweto wambaye ikakubwira ngo genda kuno. Ariko tubyumvikane n'ukuri. Hari inkweto wambara ikakubwira ngo genda uko, ugashyiraho imyenda wambaye, washyiraho n'ishakoshi, ukavuga uti n'ukuri. Yesu yagize neza. Hanyuma rero, kuko hari inkweto wambara, rimwe na rimwe hari igihe atuma wihuta. Kuko bajya bambara inkweto ndende, abamama barabizi ndetse n'abakobwa. Hari inkweto wambara ikagusaba kugenda gakeye, ntabwo uba ugenda wihuta, ugenda gakeye. Abakubonye rero hari igihe bavuga bati uyu muntu asigaye ari umwirasi. Nshuti yanjye, oya, iryo ni ishyari. Ujye uhora wifuza ko mugenzi watabarwa, kuko Imana nimutabara ejo ni wowe.
Yesu ashimwe cyane. Rero turi ku bantu bakunda kwitotombera amasezerano. Ah, tugira abantu basenga akamara igihe asenga akakubwira ngo njye ugiye nasenge ntago nsubizwa. Igihe nasenge ntago ndi gutabarwa kubera iki? Rimwe na rimwe ushobora gusenga utizeye. Kabiri ugasenga ushidikana. Gatatu kibagirwa ko Imana ikorera ku gihe kandi idashobora kuza mbere y'igihe. Oya. Imana yacu ntishobora kuza mbere y'igihe. Icyakora cyamaze kubona cyo kandi cyane kandi Imana ntagiza nyuma mu kibazo giye guhura nacyo. Imana iza mbere igahagara mu kibazo giye guhura nacyo utari wakigeramo. Tuze kubyumva neza, kurabyumvisha neza, ubyumva mpere Imana icyubahiro. Imana iza mbere y'ikibazo giye guhura nacyo. Yego. Yamara kuza mbere y'ikibazo giye guhura nacyo ikagihagararamo. Tuvuge nga mina. Iki kibazo gihagararamo Imana yakibanjemo. Yesu ashimwe. Niyo mpamvu hari igihe bakuroga ntupfe. Niyo mpamvu hari igihe boheraza amahembe ntugire icyuba. Niyo mpamvu ukora impanuka rimwe na rimwe ntupfe. Kubera iki? Imana yahagaze muri cya kibazo uhuye nacyo. Yesu ashimwe. Niyo mpamvu hari igihe mu kazi inama ziterana zikwirukanisha rimwe na rimwe udahari. Imana igahagarara mu kibazo cyawe ikakuvuganira udahari. Imana ishimwe. Ongera winjira mu gitabo cya Danyeli. Urasanga umugabo witwa Danyeli mbere yuko ajya mu rwobo rw'intare Imana yohereje marayika wayo. Ujya mu gitabo cya Danyeli muri gatandatu amagambo urasangamo mu gice cya gatandatu. Imana yohereje marayika wayo iramubwira ngo manuka ujye mu rwobo rw'intare. Yego. Harimo intare birije ubusa iminsi itatu. Nugeramo uzibumbe umunwa ubumbe iminwa yazo. Haleluya. Aramanuka marayika ajya mu rwobo rw'intare abwira intare azibwira ngo umugabo ugiye kuza ntari kika. Mwabarakorewe. Nubwo dusa n'abandi tukambara nk'abandi tukagenda nk'abandi tugahinga nk'abandi rimwe na rimwe tukarumbya abandi bagasarura ariko n'ukuri ntabwo tumeze nkabo dutandukanye n'abandi kuko dutungishije benshi. N'ukuri umuntu usenga Imana ntameze nk'udasenga twose. Ndabivuze, umuntu usenga Imana wakire Yesu nk'umwami n'umukiza afite ikintu arusha umuntu udasenga. Impamvu ya mbere, uyu muntu usenga iyo ahuye n'ibigeragezo biravuga ngo iyo ageze mu gikombe cyitwa baka ariko haleluya akinyuramo yemye. Tuvuge ngo amina. Yageze mu gihe cy'agahinda Imana irazi kamumara agahinda. Nakunze indirimbo ya 60 yaravuze ngo wowe mutima uruze kwa Yesu makuba yawe uyamubwire ngo arakunda agafasha abashavuye. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma rero kuko Imana ihagarara mu kibazo. Yego. Ntabwo Imana iza nyuma ahubwo Imana iza mbere igahagarara mu kibazo ugiye guhura nacyo. Yesu ashimwe cyane. Bivuze ngo Imana yohereje marayika wayo aramanuka ajya mu rwobo rw'intare. Ageze mu rwobo rw'intare abumba iminwa y'intare. Marayika ngo araza abumba iminwa y'intare arazibwira ngo umugabo ugiye kuza ntasanzwe inyama ye ntirikika. Ni ukuri ntabwo tuzapfa gupfa kuko benshi babiteganya cyangwa babitekereza. Oya, bantu b'Imana barashinganye, bantu basenga Imana barashinganye, bantu bizera Imana barashinganye, bantu bagendera mu nzira y'Imana abantu barashinganye. Sinzi uwavuze ngo nubona umuntu usenga uzamwitondere ngo burya agenda afite ibanga ngo ujye wirinda kumuvuga cyane kuko kenshi ajya atungura abantu. Ndumva Itorero warimbye ino ndirimbo bamwita Torero Imana imuha umugisha. Inshuti yanjye ntacyo bitwaye, reka twongere tuvuge ngo amen. Haleluya. Rero Imana yacu ihagarara mu kibazo giye guhura nacyo. Buri uhura nacyo yagezemo. Yego. Yewe winjiye muri Danyeli 3:16. Bibiliya ivuga ngo abasore batatu banza kuramya ibigirwamana umwami yakoze. Yesu ashimwe. Banza kuramya ibigirwamana umwami yakoze ngo yatanze itegeko. Sibyo nshaka kwigisha. Atanga itegeko aravuga ngo mwajugunye mu itanwa ry'umuriro
ariko igitangaje wumva ikintu tuza kucyumvikanaho ngo bagiye mu itanwa ry'umuriro bageze mu itanwa ry'umuriro umwami imana imukora ku maso umwami Nebukadinezari atangira kwerekwa atangiye kwerekwa ahamagara abamuri hafi arababaza ngo harya twajugunyemo bangashye harya mwashyize mu itanura bangashye baramubwira bati rero nyagasani hagiyemo abantu batatu arababwira ngo oya mbonye ishusho y'uwa kane kandi uwa kane arasa n'umwana w'Imana Imana ishimwe cyane pinifo bivuze ngo Imana ihagara mu kibazo utari wakinjiramo Haleluya ndagira kubwira ngo ibigeragezo uhura nabyo Imana ihagara mu kibazo utari wabigeramo Yesu ashimwe cyane Imana ihagararamo niyo mpamvu wahuye n'ibigukomeretsa ntubivemo umuringi yavuze ngo ntazacogozwa n'icamugongo ngo abazimubwira niwe bazagwa ngo have wa mwanzi we namaramaje kujya mu ijuru have wa bwoba we nimunyihorere nimunyihorere wa bwoba we njyewe namaramaje kujya mu ijuru turi ku ijambo rivuga ngo hirwe ibyanjye bitazagwisha Yesu ashimwe cyane dufite abakobwa mu buzima busanzwe bafite amasezerano y'ubukwe ubundi wa mukobwa we wowe ugiye gufiansanya ubona ko uhura na fiance akakubwira ngo ndashaka urukundo ariko Imana iho umugisha abasore n'ukuri n'abagabo abasore n'ukuri nibubahwe ariko mvuga buzima mpamvu uvuze ngo nibubahwe ubundi nta mukobwa ubwira umusore ngo ndagukunda cyo kwenda muri minsi birashoboka ariko muco wa kinyarwanda nta mukobwa ubwira umusore ngo ndagukunda ndashaka no gukunda kihangana mukaba mukorana mu kazi ariko atabikubwira mukaba muririmbane kandi agukunda ubwo n'ububasha Imana yahaye abasore nyine niyo mpamvu yavuze ngo kwifuza ko umudamu kuzarangiriye ku mugabo Yesu ashimwe cyane haleluya hanyuma rero uyu mukobwa agakundana n'umusore yango tuze kubyumva umusore akubwira ngo ndagukunda hanyuma akamubwira ngo yego ndagukunda hanyuma igitangaje uyu musore arazana imico ye nawe uzana imico yawe yego birasaba kugira ngo ubanze umenye imico yawe wowe ubanza wimenye yego numara kumenya imico yawe biragutera kugira ngo wihangane n'imico ye yego kuko mushobora gukundana afite imico ye Yesu ashimwe mushobora gukundana afite imico ye rero uyu musore afite imico ye rimwe na rimwe afite ingeso ze ashobora kuba afite ingeso wa mukobwa we nawe ukaba ufite ingeso agira ngo twumve cyane ku bantu bakunda kuvuga ngo amasezerano aducumuza rimwe na rimwe bakavuga ngo Imana irabeshye oya hari igihe Imana ibitarabeshye ahubwo tugagara mu masezerano nabi cyangwa ntituyabere maso kuko amasezerano arabagarirwa kandi akwibutsa ko umurokore ahava akagera uruganda ducamo nuzwe ibigeragezo nukuri ntibakubeshye imbaraga z'umusirikare ni kose yanyuzemo akarwana hagatsinda kose kamukubita nyine mwihangane ndabakunda cyane ngiye nkunda abasirikare n'abapolisi iyo mba mutomba n'abaye umusirikare ngiye ndabakunda ariko mwumve ngo mani igibaho umugisha ko mukora akazi kagoye muca ku ikosi igoye cyane mani ibaho umugisha mu izina rya Yesu hanyuma rero wa mukobwa we uyu muhungu mukundanye ha ndakwibutse ko atari marayika n'umuntu arazana ingeso ze nawe ufata izawe rero hagati y'abantu bakundana biraza gusaba kwihanganirana yego ni ukuvuga ngo hagati yawe n'uwo mukundana birasaba kwihangana cyane birasaba gukomera cyane birasaba kugira ngo umusore ukunda umwihanganire kamvuge kandi kano gatoya birakwiriye ko uyu muntu muzabana yego bivuze ngo umusore muzabana cyangwa umukobwa muzabana mugomba kubanza kumenyana by'ukuri bihagije ushobora kumbaza ngo ntago wamenye umuntu ndabyemera cyane umuntu ni mugari kandi ni muremure sinzi uwavuze ngo nyere kuri we ngo nkwere kuwo mugendana cyane
ariko nubwo uyu musore muta uyu musore muzabana udashobora kumumenya, ariko hari ingeso nke uzamenya, hari ingeso nke uzamenya, hari ibyo akunda uzamenya, hari ibyo yanga uzamenya. Biragusaba ngo uyu musore ubanze umwige, nurangiza ubanze umumenye. Gatatu, umuhanga yaravuze ngo akwishimira gushaka vuba, ahubwo watinda ushaka uwo muzabana witonze. Watinda witegereza uwo muzabana. Watinda utekereza ku rugo ruzashinga. Tugira abakobwa, kamubwiye ati ariko rero amukobwe kudashaka ko bagukunda wabanye nawe. Ahubwo ati ngiye wankunda gute, nta mafaranga agira. Nta mafaranga agira. Yesu ashimwe. Nta mafaranga agira. Ahubwo ati ngiye ndamukunda gute kandi nta mafaranga agira. Kahubwira ngo ni umukene nta mafaranga agira. Reka mabwire mwa bakobwa mwe n'abasore. Musore nawe akunda umukobwa akamubaza ngo ariko ubundi ugira amafaranga angahe? Kuri konti yawe ugira angahe? Akamubaza ngo ukora iki? Ubundi wa musore niba ukunda umukobwa ntabwo ibyo bikwiriye kubimubaza. Wa mukobwa niba ukunda by'ukuri ntabwo bikwiriye ngo umubaze ngo ufite iki? Ufite angahe? Reka mvugane n'abakobwa cyane mwihangane, mwebwe ndabakunda cyane mu nshuti mwa bakobwa. Ababyeyi n'abamama mu nshuti zanjye. Kamvugane namwe gatoya. Uzicana na mama wawe ukubyara, kuko bose ntago ariko bayabakira. Mubaze ngo wowe na papa wanjye mubana, wowe na data mwabanye mufite iki? Ariko inkunda zo muri iyi minsi zirimo kubana zishingiye ku byo bafite. Nza kukumva cyane, inkunda zo muri iyi minsi arabanza arebe ngo mbese yize angahe, diploma iriho amanota angahe, yize kaminuza cyangwa ntiyayize. Tata we, hariho n'imiryango ubwira ngo mfite fiance bagahita bakubaza ngo yize hehe, agira diplome yishe. Ntabwo diplome yubaka, nshuti yanjye. Diplome ntiyubaka. Amafaranga, urugo rushingiye ku mafaranga ntabwo rwubakika. Urugo ruzima rushingira ku Mana, twamara gushingira ku Uwiteka, rugashingira ku rukundo rufatika hagati y'abantu babiri bakundana. Kuko urugo ugiye kubaka n'ejo hawe hazaza ni umuryango wawe. Reka mabwira ngo ingwa nyinshi mpamvu zisenyutse zimwe ziba zarihuse, kandi iyo wihuse kirazira yoba. Wambaze ngo zihuse gute? Hari abantu bagiye bakora amakwe agakora ubukwe mvuga ngo yaba nangine nambaye ikanzu. Sinzi uwaje unaganije nawe arambwira ati ariko nti ati ariko shira nyingiye kumusezerera. Ese shero uramusezera gute? Ngo nyine yambwiye ngo azankunda ageze iwanjye ngo ukabyara mwumve urwo rukundo. Yesu ashimwe cyane. Rero wa mukobwa we, birasaba ngo ukunde umuntu ntacyo witayeho. Yego, kuva ngo ntacyo witayeho ni uko utita ku mafaranga afite. Ntuze kunyumva nabi. Ni uko utita ku kazi akora, ahubwo ukita cyane ku ngeso ze afite. Ukareba ingeso ze. Kuko urukundo ni ibikorwa, ntabwo urukundo ari amagambo. Nibaza kubeshya. Urukundo ni ibikorwa. Urukundo ni ibikorwa ukorera umuntu. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma rero mu rukundo habamo ibintu byinshi bikomeretse. Iyo wamaze ukunda umuntu rero uranamubabarira. Salomo yaravuze ngo urukundo rwihanganira byose, rukabarira byose. Ariko mureke mbabaze, umuvandimwe muvukana ntimushwana? Muvandimwe muvukana yagukubita, yakwiba, yakuzengereza, ariko kuko ari umuvandimwe wawe ukomeza umukunda. Rero urukundo rwa kigore cyangwa kigabo cyangwa urukundo rw'umugore n'umugabo rukwiye kuba urukundo rwa kivandimwe, urukundo rw'inkoramutima. Kuko inkoramutima yandi wayibabaza. Turi kuri rya jambo rivuga ngo hahirwa uw'ibyanjye bitazagwisha. Yesu ashimwe cyane. Ndashaka kubwira ngo urukundo rwa kivandimwe ntabwo rurangira. Yesu ashimwe. Hanyuma numara gusanga aho intege nke zawe ziri, ugasobanukirwa neza icyo upfa n'umusore. Yego, umusore akamenya icyo apfa n'umukobwa, bazagenda babireka, bazagenda babyirinda. Niba umubwira amagambo menshi atatamubabaza, uzajya umubwira abiri cyangwa rimwe. Kugeza igihe uzagera ku rwego uvuga ngo ndabona ingeso ze nazishobora, noneho ngiye kubana nawe. Ubwo ni amahitamo. Umunezero ni amahitamo y'umuntu. Yesu ashimwe.
ubwo namahitamo wahisemo. Tuza kubyumvikana cyane. Biragusaba ngo urugo ugiye gushinga ejo hazaza. Kuko ari umunezero wawe w'ibihe bya kera. Akwihutira gushaka ahubwo ubanze utekereze uwo muzabana. Witekereze none mara kwitekerezaho utekereze n'uwo muzabana. Yesu ashimwe cyane. Reka mvuge ku bagabo ndetse n'abadamu nica kanze gusoreza aho ngaho. Urugo rw'umugore n'umugabo ubundi urugo n'urwo abantu babiri. Kambira umuntu uje uvuga ngo urugo n'urw'umudamu. Tugira abantu bavuga ngo urugo n'urwawe mada. Urugo n'urwawe rurakureba. Wambwiye uti nyamuneka papa kana ko umwana nakushata. Urugo n'urwawe. Wambwiye uti ariko rero mugabo wanjye tugata urugo n'urwawe. Ariko igitangaje urugo n'urw'abantu babiri umugore n'umugabo. Tuze kubyumvikana. Nubwo ari umubiri umwe. Nubwo ari umubiri umwe ariko urugo n'urw'abantu babiri. Yesu ashimwe cyane. Hanyuma muze kwihangana abagabo ninge ku ruhande rw'abadamu cyane muze kwihangana. Ndaza kubivuga uko ndi kubyumva cyangwa uko nge nabibonye. Tugira ba mama bahura n'ibibazo. Kenshi mubona ko hari igihe umudamu aba afite akazi rimwe na rimwe ashobora kugira akazi ka leta byaba ari byiza kuko bitewe n'uko afite akazi ka leta hari igihe yagira umukozi mu rugo rwe. Ariko abadamu bagira inshingano nyinshi. Nkababwa mwe ntimubyirengagize. Abadamu bagira inshingano nyinshi cyane ndetse ahubwo nkubwiye ngo wa mugabo uyu munsi yirwa mu rugo ukorope woze ibintu utekere abana ubasige ubasinzirize baryame nurangize ubafurire. Hari igihe umugabo atabishobora. Ntago mbeshye. Niba nkubeshye uzabishyira muri comment ntacyo bitwaje. Nubwo comment zanyu zikeneye nkeneye ko twungurana ibitekerezo mu rugendo rya mwijuru. Ahubwo umuntu akamenya inzira koko ari kujyamo iyo ariyo. Utavuze ngo bampanurire uko bora bupfa oya. Banze umenye ikicu ubukobwa we ni iki. Karande koko zibaho. Ariko karande ziriho nubwo ziriho Yesu imaze kumwakira umwami n'umukiza akuraho karande. Ntago tuzapfa gupfa. Ntago tuvumika. Hari ubwoko buruto bundi. Ntago tuvumika abantu bamenye Imana. Yesu rero niwe ukuraho karande. Kimaze kwakira Yesu umwami n'umukiza akuraho izo karande zose. Ahubwo atangira kwikontrola muri wowe. Niba uzi kugira umujinya n'uburakari ukabigabanya. Twari turi ku bagabo n'abadamu. Tekereza umudamu wenda uri gupagasa. Reka tubare umudamu wagiye mu buyede. Kamvuge ubuyede mwese murabuze. Ubuyede nduva nta muntu utabuze cyane cyane abanyarwanda n'abo hanze. Ni ubuyede n'abantu bari guhereza amasima igihe umuntu ari kubaka. Yesu ashimwe. Noneho uyu muntu uri guhereza amasima n'umudamu ashobora kuba yabyutse mu gitondo. Imana ishimwe cyane. Akajya mu kazi saa moya, urumva yazindutse agiye mu kazi. Yataha saa kumi n'imwe za nimugoroba cyangwa saa kumi n'ebyiri. Agahita agenda, agasanga rimwe na rimwe abana ntibogeje ibyombo, agasanga rimwe na rimwe abana ntibakarabye, tuze kubyumvikana neza. Hanyuma uyu mudamu agatangira koza ibintu, agatangira guteka, agahita afata imyenda y'abana akayimesa iryo joro, urumva arimo aramesa vuba vuba. Kandi nukuri abagabo bacu nimwubahwe. Abagabo muri abanyabyubahiro. Noneho muzandakarira. Nukuri abagabo. Abagabo nimwubahwe. Muri abanyabyubahiro nshuti yanjye. Ashobora kuba ari koza ibyo bintu. Ibyo byombo. Ashobora kuba ari koza abana. Ashobora kuba ari gufura iyo myenda. Umugabo yiryamiye. Abagabo nimwubahwe. Ariko ntago muri bo. Ntago ari bose. Noneho muzandakarira pe. Savuga uti pasiteri naho nibi icyo akoze. Ariko nagira ngo tuvuge ukuri ntacyo gutwara. Hanyuma uyu mudamu Yesu ashimwe akaza kurangiza koza ibintu no kumesa mu masaha ine za nijoro. Uyu mudamu ko araza kurya amata ananiwe. Kamaze uwo mugabo nkubaza. Yesu ashimwe araza gutaha ananiwe. Nurangiza uvuge ngo hari inshingano zimutubahirije. Rimwe namubwiye ati ariko mwagiye muteka kare. Ariko kujyamo mwatinze guteka de. Mwagiye muteka kare rimwe n'imwe nta niposho wasize. Ariko aba bana bahora barira. Si umudamu kukete atubahiriza inshingano ze. Kandi umudamu hari igihe yabyukiye mu kazi. Abajya barangura Nyabugogo inaha abarangura Nyabugogo. Ni ukuvuga ngo umudamu urangura Nyabugogo abyuka saa cyenda za nijoro cyangwa saa kumi. Akajya kurangura intebo y'inyanya cyangwa amakaroti. Ibyo nkubwira njye nabikozemo ndabizi. Njyewe nabikozemo
nabaye umukarasi giye kinini ibi bintu ndabizi cyane uyu muntu arangura arasinduka Yesu ashimwe Imana ishimwe cyane haleluya ako turi kumvikana neza iyo umuntu arangura arasinduka uyu mudamu rero hari giye byuka saa 9 akajya kurangura kwa mutangana nyabugogo akagenda karangura agacuruza akidwa curuza kuva mu gitondo kugira ni mugoroba umva igitangaje ashobora gutaha umutwe wananiwe cyane kakubwire wa mugabo mudamu wa aragukeneye kugira ngo mube hafi mukwere kasoring nziza ongira umukunde cyane kundi mudamu wawe nkurufu rwawe cyane cyane n'inshingano mwabagabo mwakudukunda n'inshingano biravuga ngo wa mugore uganukira umugabo wawe ngo nawe wa mugabo ukunde umugore wawe cyane nkuko kandi ngo umukunde cyane ngo kuko Kristo yitangiye itorero rye bivuze ngo rero abagabo mukwiye kudukunda kutwitangira Yesu ashimwe uyu mudamu yiriwe acuruza yahuye n'abakiriya babi abamutesheje umutwe abamubwiye ko yaranguye bibi abamubwiye ngo arahenda umudamu agataha naniwe afite na stress rimwe na rimwe arigenda acuruza agahomba rimwe na rimwe akaba yanikopesha yataha akajya mu mirimo y'urugo akongera agataha akajya mu kazi rimwe na rimwe agasanga arimo arakopa nijoro hagahita yoza ibyombo nijoro ugasanga arimo arafura haraza kunanirwa umunani ari muremure ari mwinshi Yesu ashimwe namwe mwabagamwe muravunika cyane ndetse nimwubahwe ndabakunda nimwubahwe ariko nimva wenda bakora ntimubyumve nabi ngiye mfite umugabo umwe nkunda ntimubyumve nabi Yesu ashimwe cyane uyu mudamu araza kuryama saa 5 ari bubyuka saa 9 z'ijoro cyangwa saa 10 mbarira amasaha ari buryame afite umunaniro afite stress yuko yacuruje afite umunaniro w'umunaniro yirwanye yagera no mu rugo akaba yahura n'izindi mvune rero mwabagabo mwe n'abadamu ndagira ngo kenshi mujye murebaho bipfira kuko kenshi rimwe na rimwe ingo zacu habigiye zisenyuka zigasenyuka bitewe no kwikunda kariko mvuga ego numara gukunda umudamu wawe nkuko wikunda uzaharanira kuvunika nkuko nabavunika uzaharanira iterambere ry'urugo rwawe uzagira ishyaka ry'urugo rwawe Yesu ashimwe abana mubyaye barabakeneye abana mubyaye barabashaka bakeneye uburere bwa papa n'ubwa mama urugo ntagaruka umuntu umwe rero habigiye mu ngo habamo ibyo bibazo rimwe mu kwihangana bikanga ugasanga umugabo agira amahane n'umugore agira amahane agira ngo dusenge Imana ugasanga ntiboroherana reka mvuge kano kano ugasanga mu ngo zacu dufite televiziyo hanyuma umugabo wanjye akunda umupira njye nkunda indirimbo cyangwa nkunda filime kaba ariko mvuga umugabo ati nshaka umupira umugore ati nshaka filime umugabo ati nshaka umupira umugore ati nshaka filime ye baba we hakabura umuntu n'umwe wakira undi bugufiye Yesu ashimwe haleluya birakwiriye kowe uca bugufiya niba ari umugabo umugore wazamuye cyane ugahita uca bugufiya ubugiye kumwanga ngo pastor avuze ngo duce bugufi twa abadamu yego cyane mudamu yamukunde kandi mwubahane ntakubahe ngo ngamusuzugure nabo ntumuhe ngo umusuzugure mwese mwubahane cyo kiba ku rugo kandi mukundane urukundo rw'inkora mutima niba umugabo akubwiye ngo nshaka kureba filime mureke filime ye kandi mwa badamu mwe ndabakunda cyane mwihangane mureke twiga guca bugufiye rimwe nemwe nubwo hari giye dukomereka ariko twiga guca bugufiye rata tugiye gusenga Imana mwabagabo mwe namwe nubwo hari giye tubabaza natwe turagaruka kuri mwebwe nubwo hari giye tubabaza tukanabavuna cyane ariko mwihangane mudukunde kandi nange muducire bugufiye urugo rwubakanwa no kuzuzanya urugo rwubakanwa no kuzuzanya no gushyira hamwe urugo rwubakanwa n'ubwumvikane Yesu ashimwe amagambo agize urugo ni maremare umuntu yavuga kubukarinda bwira hakabira hari igihe muryamye mwagira ku buri mwese mwananiwe umwe akaryama hari ndo kareba hari ya mukarinda mucya nta biganiro mukozi ako ni byiza ko mutari bwacyo masaha 10 muza kugirana ibiganiro mukaza kuganira kabwira ati ko shere hariya wambabaje na uti shere hari nange ndabyuha ko nakubabaje akabwira ati mbabara shere na uti mbabara shere
babara mutware wanje nawe utimbabarira noneho hari ibyateye abadamu nibakira muri telefone z'abagabo n'abagabo nibakira muri telefone z'abagore bundi ni biki muri guhishanya muranda karape noneho mwuka byaramo sinzi ko nzakira comment ariko niki muhishanya hagati y'umugore n'umugabo niki muhishanya mwamaze ku mubira umwe muri umugore n'umugabo ubutunzi n'ubwanyu nta urushundi nta ugira amafaranga menshi nga urushundi mafaranga mwesarangana igeza numva umuntu umbwira ngo amafaranga y'umugore nta barwa ariko siko byakagenze nta nubundi amafaranga y'umugore cyangwa umugabo yose ahuriza hamwe kuba ku rugo rwabo rero ni byiza ko ibyo mufite mu biganiraho kavuga muti sheri muri mwaka twahe intego y'iniyi tuzaba dufite iki tuzaba tugeze kuri ibi kandi umwe yakosereza undi bakaza kwiyunga umwe ntarakari undi nga mutera amutera umugongo undi amutera uwundi hoya hapo mukaza kwiyunga kugira ngo muze kubana neza mu rugo rero wowe uri kwitutambira amasezerano kenshi y'urugo ndeje kubwira ngo uyu munsi utangira gutekereza neza uwo muzabana niba waranabwubatse utangira gutekereza iterambere waruzanira yesu ashimwe utangira kurugandukira utangira kwera imbuto mama kandi mama birakwiriye kwera imbuto tugaca bugufiya cyane urugo mu ngo habamo ishuri ni ishuri rirerire ariko ni muhungu rero ijambo ryatubwiye ngo Yohana umubatiza haramubaza ngo mbese niwe cyangwa utegereza undi yesu ngo aramubwira ngo ahiguye ibyanjye bitazagwisha reka mbwiye mwe abarokore mwe make dukurikira imana tuyizi neza twagukizwa mu gitondo ngo nimugoroba tubivemo agakiza turirimba ku mubiri hano inyuma no ku mutima kabe kariyo tuvuge agakiza tukazi nakubwiye ngo umurokore yageragezwa nanjye mfite ibyangerageje ariko nimuhumure hari imana itunesherereza hari imana iturwanirira hari imana yiteguye kutugirira neza nari nkubwiye ngo ibibazo byose uri guhura nabyo imana yiteguye kuza kubigukuramo imana yiteguye kuza kubana nawe uyu munsi wongere usenga imana wongere wizera imana wongere utunge yesu kristo nk'umwami n'umukiza kuko yesu yiteguye kugira neza kandi ibibazo uhagazemo ntabwo bizakwica kuko imana yahereje ubutabazi kuri wowe tugiye gusenga imana tugiye guhamagara imana yesu ashimwe cyane haleluya murakora nyamurakora cha bugufiya twarimo tuvuga ibyungo ubundi umuntu wese usenga imana abizi neza ko icyubahiro ari cy'imana abizi neza ko icyubahiro ari cy'imana hari bazagisangira umuntu wese usenga imana ategetswe kwiyoroshya no kugira urukundo ndetse n'imbabazi imana ibaho umugisha reka dusenga imana ushobora kwifuza kumvugisha nimero yanjye ni 071-633-441 kahumbwire ngo uzahora nibihukomeretsa nkubwiye ko nta bihe naba nkubeshye wakomeretswa n'ibyo uri kunyuramo bitandukanye ariko imana izakomura kandi imana izabana nawe nshuti yanjye muri serimo ibigeragezo byinshi ubushomeri bwagukomeretsa urugo rwagukomeretsa abana bagukomeretsa ariko ugomba kwihangana ibikomeretsa byose kuko numara kwemerwa uzamara ikamba ry'ubugingo reka mabwire nk'imana ibaho umugisha iyi nimero yanjye bakuri WhatsApp wanyandikiraho kandi no munsi y'ikiganiro cyanjye iyo nimero nayo ibiriho reka mabwire ngo ndabakunda cyane andika 071-633-441 reka twizeye ko ibiganiro tuganiriye ingo zacu zigiye kongera kuba nzima kandi zigiye kongera kubaho neza reka twizeye ko mu ngo zacu tugiye gukosora abadamu tukamenya aho twakoraga amakosa twikosora niba dukunda kurakara niba dukunda kugira umujinya niba dukunda kutumvira kandi mureke dukunde dutunga umugabo umwe n'umudamu kandi atunga umugore umwe cyane mureke twakora amakosa hanyuma twizerane telefone yanjye umugabo wanjye yifashe numve ko nta kibazo telefone yawe umugore yifashe numve ko nta kibazo mushyiremo kandi mwizerane mureke dukurikire Yesu koko dushize amanga nta biduca urubanza nta n'ibituma tujerazaza imitima ahubwo twizera imana kandi dukomeza urugendo ndabakunda cyane rero imana ibaho umugisha reka mabwire ngo naho ubutaha kandi vuba cyane numva rwose vuba cyenderereza n'ikindi kiganiro kandi nacyo cyiza reka mabwire ngo imana ibaho umugisha ndabakunda cyane naho ubutaha shalomu shalomu shalomu.